Rwahama. Iyo ni indangamirwa kuvusha rero rwashe mu mutwe kuri abahinza kwizima babaje bawuramvuye mu rito hakurya y'irikomeye rya Murama. Nzovu zawo kubyaho urwana rwema rw'inyamigura arangira babonye udakwiye abamashyanga bati muhe inkotanyi cyane zagira icyo maza mu cyero cya ruguru. Bukangaje mu rugi ngabo zingenda ku masonga dore ko nsanzwe nisibo singira amaboko abakira icumu. No mu ncuro y'abahonda nagongesheje ingongo nari n'intwari yabyirukiye gutsinda singanira nshaka kurwana. Nuyiribonera igira ubungo rutaganda mu rugarika rwagikore bandirimba imbungira mihigo mugabo utera bishugo bari utajorwa ndomushakamba rwose. Naho abatware b'inyamusozi narabagomeye. Mu rugarika rwagikore n'abagisibya cy'umutsindo ruhamanya komera sindamwimana mwimabarira n'abakoni. Nihuru rujyari riturutse kwa Nyakango dore ko bari baje aramaziro ndabahakanira cyane sinamarishwa n'ibyuma kandi twarabyirukanye. Ndamusezera ari icimbagiza naho bari baje kutuvuna basanga inkaka yigenza mu nzira ngo bukombe bw'intare. Gwaha bashakamba twaremye urugamba inkaka ikabura iminega yaruboneza mu naziyo numvise induru sinikuringiranye inkenzi ndikabura nkajya mbere. Rugamba rwagimbana nka rutikura ibigembe abatari intwari bakirasa. Dore neje bundi nduru yavugiye kurindaga intwari imboneza amakuzi ngo boka rugamba kagiriye. Bingenzi imenera intore ntore imbaraga ngana urugamba uko miriki imitumba imini turika mu mpima. Ingungu kuburwa injyo yigabye ndi rusingiza ndeko ndi nyambo yigitwa tatari intwari rutwaya nyamba. Sinya nabananye nyine natabaranya ninkatariza kurekera rugomba ngo intwari yabyirukiye gutsinda singanira nshaka kurwana ubwo duteye abahonda nikoranye umuheto muhimbaje bintanage. Mukinza minguza imbere nisura umurego wera ngufurana ishema ngushinze mu kuboko ntiwananira. Nongeye kurega inkokora nkango muri ndi hasi ndarekera nkubazesereza hejuru icyo ndi kibasi kicana mu rubego. Intoki zifashe igifunga zirashimisa kuri mucamo inkora. Inkongera avuga mu gahengeri naho mu gituza cy'inkurazo zihacana inkeko. Nkuko yari afite ihinduka umuyonga mubiri uhinduka amakara naho aguye arakobana. Nukubiswe niyo hejuru nabo batinya kumukora. Batubwo yanyagiwe n'inkotanyi mureke mwe kumukurura ibisiga bimukemberaho. Nabyo bimase kumusindinga babisingiza uwananagiye. Oya yari rutikura mu byombi rwanyira imbere ingabitari imbere umwimirizi nkitwa ingangare sinzi gutingira ibaratarihomya ndongozi nkabigikaka amadora nduru mu ngome yaza nkamusonga nkabisonga ndakwirahiye. Nikangutsinda rutembagaza amakoberwa mudatinya rutikanga abahimba intare yakanwa rutema ngusha. Cumu ryanjye ni gahuga narigize ibyo kuboneza naritikuye mufoze nimufatiye maraboroga. Muheto wanjye ni icyuma kibagishije ikindi cyuma nawe uramburiwe na data nanze kwicira urutoki nikira umwanzi mu ntanza tumuhungu n'uwanyamadoga sebakara. Anyita ruhinda n'imvura y'umuhindo. Dore ko nahindiye mwiremeresha basiganira ku nyataka. Mama umuheha ndawangana umubini dusangira umuhehagiriwe nkagira wanjye wawe nkawiharira. Rutamuruzi hamya mu gihumbi. Ni nkera mihigo ya marere ruga ngo bavuga zigeze mu mahina. Kabimbungira mihigo y'umukubito ari dusaba Imana ibwami biturukerereza. Rwahama.